Umeze ute se, chérie wanjye? Ni byiza, musaza. Ah, chérie wanjye, buriya nari nakwikumburiye rero. Yewe, nanjye ni uko. Buriya se amakuru y'iminsi, wabonaga bigenda? Yewe, nabonaga bigenda buke buke, ariko mfite ikibazo. Ikihe kibazo se, ko aho nari naragiriye ku kazi byaranze koko? Burya ukimara kuva mu rugo ugiye, umuhungu wawe nawe icyamuhinduye. Yabaye? Sinkimubona uko bikwiye. Yabaye ikirara se kandi? Yewe, mbona bisa nacyo. Ubundi mama, kutambwira papa warantoraguye? Ntabwo nagutoraguye, mwana wanjye. Kera habagaho ikintu bita urukundo, nagukuye mu rukundo. Eee, urukundo, eee, ntabirenze. Ko mana yanjye, uriya mwana wanjye koko! Ariko wakwerekeza kwa Nyanzira, nkamubaza ko yandusha kumenya uriya mwana uhora iwanjye, uriya mwana w'umukobwa w'imico mibi kuriya, uriya mwana ko ashobora kuba ari we undarurira umwana. Yewe, reka. Uraho yemwa? Uraho, mukecuru. Maze iminsi nkubona, nkakubona, ariko sha, uyu mubyeyi Nyanzira uramuzi? Nyanzira? Ko maze iminsi hano, wabaga hesha? Aho mba se ntabwo uhazi? Ni ahangaha nyine. None se ko naje hano nyuka akambwira ko utahabaga, wari uri he? Narindi ahangaha. None se nzajya mpora nziritse hano mu rugo ndi inkoko? Reka nze muhamagare mubaze. Niko mada. Karame, musaza. Vayo nsobanurire ibibazo biri muri uru rugo. Naje, nakwitabye. Nsobanurira ibyo naje numva. Ni ibiki se ko utari kumbwira? Wumvise ibiki? Uyu muhungu wanjye yigize ikirara koko, kugira ngo ngere muri uru rugo mubure, yabagahe? Data mera, bari kungerekera, ntabwo ndi ikirara, ntabwo ndi ikirara rwose. Umva rero wa musaza we, nkubwire, kuva wagenda ugiye mu kazi, uyu mwana wawe muheruka inshuro izo ebyiri. Gusa? Ebyiri. Kukubeshya. Nakubwira aho yabaga. Mwana wa, ndagira ngo mbwire ahantu wabaga, nta bintu byinshi uvugana nawe. Wabaga he? Erega nibera hano mu rugo, nuko ntabwo bizeho amagambo y'abagore baba. Yewe, reka nsubire kwa Nyanzira njye kumva ko akihagaze ku bintu niboneye n'amaso yanjye. Uriya mwana twahuye nkamubaza ngo Nyanzira yaba amuzi, yarangiza agahita yikanga Nyanzira ntaho amuzi. Reka njye kumva ibya Nyanzira. Nyanzira we, mwiriwe nanone. Ndabona uri muri gucuruza utuboga. Ewe we, ndi kwihuta sha. Na n'ubu nari nagira ngo nkubaze, wa mwana Dansira na n'ubu ntaho umuzi? Ejo iki ubundi? Yego, ndi mu rugo, ndaje nyine duhure, duhurire hahandi. Yewe ga muzehe, yewe ga muzehe, uzi ibintu numvise? Habaye iki, mada, ko numvise utangara cyane? Wa mwana wacu, umuntu umurarura narangije kumwumva bavuganye kuri telefone. Cyamuhaye inka data, ubigenze bite, mada? Numvisha amubwira ngo reka nze duhurire ha hantu, nimba ageretseho ngo tujya duhurira, ariko ndumva ari uko mbyumvise. Urabe wumvishe neza cyane, ari mu cyumba? Yagiye. Yagiye? Gira vuba vuba ucanga, nanjye nce ahangaha tujye kubatangatanga turebe aho bari. Urakoze, reka nze ngende. Nyaruka, nyaruka. Se kuvuga iki? Ibyo tubisimbuke, ariko mama, abantu duhurira mu nzira bizwa bakumbaza ari njye nawe wabyaye undi ninde?